kw'abantu mu buzima babayeho bahanganye n'uko baremye ukahangana n'intambara y'uko weho uremye ubwawe. Niyituma kandi imibereho yacu igenda ihinduka.
Imana ihimbazwe cyane niyo ituma twebwe tugenda dukomera dukomezwa n'iki Imana yanditse iki Imana yanditse nta ujya kivuguruza ndibuka umusume Belushazari ngo yarari mu birori ari masangira n'ishorekeze ari mu mihigo avuga ibyo ashaka none ngo agiye kubona abona kurusika haje ikiganza cyandika ngo kirandika kiravuga ngo many many take care of Russia ushizwe ku munzani ugaragara kudashyitse ngo kubwibyo ubwami bwawe buranyazwe iyo nyandiko imutera ubwoba ariko ntibari bazi ubusobanuro bwa byagombe yabahanga ibyo Imana yanditse kuri weho nta wundi mutekinisiye wabisobanura ubuzima bwawe muri muri envelope burahishe nta muntu ubuzi nta n'uwabugenzura ngo abumenye iki Imana yanditse kuri weho haleluya iki Imana yanditse kirakomeye kurenza icyo abantu bavuga iyi Imana yanditse ikintu iba yacyanditse ndagira ngo nkubwire inyandiko y'Imana ni gushigikire inyandiko y'Imana ni tumubaho inyandiko y'Imana ni gukure mu kibazo inyandiko y'Imana iki Imana yanditse ku buzima bwawe nta uri wogisibanga Belushazari ngo abonye iyo nyandiko umutima uratinya kuko yari yanditswe nitabasha kwivuguruza kuko iyo nyandiko yari yanditswe n'Imana y'umuhanga kuko iyo nyandiko yari yanditswe n'Imana itaneshwa n'Imana yari ifite imbaraga n'Imana ikomeye n'Imana itagira ubwoba mukuru uko kwandika iyo nyandiko bitera ubwoba Belushazari aravuga ati ibi bintu birarenze mbonye inyandiko mbonye ikiganza cyandika ndagira ngo manurire ubuzima bwawe hari ikiganza kiri kwandika imbere yawe hari ikiganza kiri kwandika cyagushyize ku munzani cyagusuzumye cyarebye none kigiye gutanga ibisubizo by'ibiri kugaragara ku munzani uriho many many take care of Russia biragaragara kudashyitse Imana yagupimye ibona n'ushyitse ntushyitse mu masengesho ntushyitse mu kwizera ntushyitse mu kubaha Imana ntushyitse mu kwirinda ntushyitse mu gukiranuka ntushyitse mu kuyikorera ntuyishyitse Imana yarebye ibona ntushyitse iravuga ngo kubwibyo niba udashyitse saba Imana yongere gushyire ku munzani ibona ushyitse umunzani yagupimye ibona ntushyitse nguko iyo nyandiko irasa n'inzozi umaze igihuru irasa na za nzozi umaze iminsi ubona irasa na za nzozi zawe uri mureba ariko ukaba wibaza ngo nkore iki niki gikurikiye ikindi niki kitumye ibi bibaho niki nibaza niki gituma bimeze gutya igushize ku munzani inyandiko y'Imana haleluya dufite inyandiko y'Imana nicyo gituma tutagira ubwoba dufite inyandiko y'Imana nicyo gituma duhagaze inyandiko y'Imana itwemerera kubaho inyandiko y'Imana itwemerera kurama inyandiko y'Imana itwemerera gukomera inyandiko y'Imana turayifite tuyibitseho iki Imana yanditse ntikizapfuba iki Imana yanditse nta uzakirogoya iki Imana yanditse kizaguma mu mugambi Bibiliya ivuga iti reka mvuga ngo Imana iturindisha iki Imana yanditse icyo yanditse kiraturinda ndibuka mu gitondo kimwe abantu bafashe umugore usambana ni inkuru ziri muri ubutumwa bwiza bamushyira Yesu mu gitondo bazi ko ari bumukatire urwo gupfa baravuga bati nta yandi mahirwe twamuha uyu muntu byanze bikunze Yesu agomba kwanzura yuko tumutera mama aho Yesu arabona abantu barakomanze abona bazanye umuntu ubundi bamuboshye abona kandi bafite ibikoresho bikomeye byitegura kugiza nabwo bazanye baravuga ati tukuzaniye umuntu uko amategeko ateganya uyu muntu uko byagenda kose itegeko riteganya ko ashobora gupfa mu gihe yaba
ahamwe n'icyo cyaha yewe nta nubwo bavako hamwe n'icyo cyaha ahubwo barakimuhamyaga kuko ngo bari bamwifatiye Yesu arababwira ati yandika hasi amaze kuva iyo bavuga ahita atangira yandika hasi yanditse hasi ngo buri muntu wese icyaha gitangira kumurega hari abantu bagerageza gusobanura iyi nyandiko bakavuga ngo yaranditse ngo ndamubimye bivuga ngo imana ishobora kukwimana inyandiko y'imana nikwima ibigusaba ibigusaba nibijishe ariko icy'imana yanditse nikikwime ikigushaka oya icy'imana yanditse nikikwime ikiguhiga gishaka kugutwara icy'imana yanditse reka imana igihagarareho igikomereho haleluya icy'imana yanditse nigikomerere mu buzima bwawe icy'imana yanditse nigihindura icy'abadayimoni bari kuvuga imana nihimbazwe icy'imana yanditse gifite imbaraga kurenza icy'abarozi bavuga icy'abanzi bawe bavuga iki ibihurimo kibiri kuvuga inyandiko y'imana igiye kugutambutsa ibihe wari urimo inyandiko y'imana igiye kugushigikira inyandiko y'imana igiye kugukomeza inyandiko y'imana igiye kugutuma urwanirira urugamba rwose rwari rukomeye reka nkubwire ngo hari imbaraga z'imana ziri ku buzima bwawe icy'imana yanditse ndibuka basani ba Topia na basani barata bashatse kuburizamo umugambi cyangwa se umurimo wa Nehemiya bafata inzandiko zabo barazinyanyagiza mu muhanda zirimo gusebya zirimo kuvuga uko bashaka Nehemiya Nehemiya ntiyacika intege ariko hari urwandiko yari yarikuriye ubwami rumuhesha uburenganzira bwo kuba mu byo akora niyo mpamvu umugabo nta bwenge ngo yagiye nta rwandiko niba Imana ifite icyo yanditse yaraguhaye urwandiko rw'agakiza urwandiko rw'inzira urwandiko rukwemerera kuba mu bwami bw'Imana urwandiko rwemeza ko Imana yaguhamagaye urwandiko rwemeza ko Imana yagutoranyije ukaba urufite ntugire ubwoba uzashaka kurwanya iki kurimo azaba ari kurwana n'inyandiko y'Imana kandi inyandiko y'Imana ntawe urwana nayo ngo ayitsinde oya abantu bagerageza ibyo bashobora ariko hariho ibitaba nta muntu urwana n'inyandiko y'Imana hariho abantu mu buzima babayeho bahanganye n'uko baremye ugahangana n'intambara y'uko weho uremye wowe ubwawe nyamara ukuremye nta ruhare wabigizemo wowe wasanze uremye utwo utyo ukuremye ni wowe uremye uko nyine niyo mpamvu inyandiko y'Imana nta wuyihindura niyo mpamvu nta muntu ushobora kugenekereza ngo yigire muremure cyangwa mugufi kuko Imana yarakurema ikurema yakwizeho neza ikurema izi uko iremye izi uko igutunganyije pe izi uwo ikoze uwo ari we niyo mpamvu Imana itajya ikwitiranya Imana irakuzi neza ikuzi uko umeze uko iranakwizera ibitu ukuntu ikuzi ukuremye gusumbye cyane uko abantu batekereza icy'Imana yanditse n'urufatiro rukomeye mu mibereho yawe icy'Imana yanditse nicyo kiguha uburemere icy'Imana yanditse kigutuza w'Imana ishaka kurenza aho ushaka bivuga ngo ubuzima urimo wowe subwo wishyiramo ubushyirwamo n'inyandiko y'Imana ukabukurwamo n'inyandiko y'Imana niyo mpamvu umuririmbyi yavuze yaravuze ngo nyura mu misozi nyura mu mataba aho hose niko harushya umutima ariko njyasaba Uwiteka kugira ngo afashe Uwiteka nawe natinda kunyura inyandiko y'Imana isumba cyane imitekerereze wo gutekereza inyandiko y'Imana isumba cyane imyumvire wowe wumva Imana ishimwe Imana ihimbazwe wibaho mu buzima umeze nk'uhangana n'ukuremye
bitangira bikazakugora kurutsinda ni igihe uzaba uri mu buzima umeze ngo guhangana nuko wehuremye uko Imana yakuremye nuko nyine kandi nongere mvuge ubuzima bwawe buri muri anvero burabitse bubura ahantu nta muntu wabuvuguruza nta muntu wabwica nta muntu wabuhindura nta muntu wabunyaga nta muntu wabwigizayo nta muntu wabutwara nta muntu buri muri envelope niyo mpamvu nuwo mwicaranye atakuze niyo mpamvu nuwo mugenda natakuze niyo mpamvu nuwo mubana akuzi none ariko ntakuze ejo kuko ejo hawe hari mu nyandiko ufite ugendana nayo ntacyo uzaba kitari mu nyandiko y'Imana yanditse iby'Imana yahamije bibiliya ni kuvuga iby'Imana yahamije iby'Imana yandikishije iby'Imana yavuze iby'Imana yakoze n'ibyigambirira gukora bifite imbaraga kurenza ibyo we utekereza tugiye kwinjira mu mwanya wo gusenga Imana kuko sinshaka gutinda ahubwo ndashaka kugira ngo utekereze na ni gute nabaho mu nyandiko nabaho mba mu mugambi w'Imana ishaka komba haleluya haleluya Imana yanditse kiravuga Imana yanditse kirakora Imana yanditse kirarinda inyandiko y'Imana igiturinda niyo mpamvu twagiye tunyura muri ya mibereho yose ariko Imana yanditse kiduterekaho turi uyu munsi ndagira ngo ugarure icyizere mu buzima bwawe icyo nzi cyo niba yaranditse kuzaba umugabo uzaba umugabo niba yaranditse kuzaba umugore uzaba umugore niba yaranditse kuzabyara uzabyara niba yaranditse kuzabaho uzabaho niba yaranditse kuzarama uzarama inyandiko y'Imana ikwimye ibigusaba hari ibyagusabaga hari ibyagushakaga hari ibyumvaga byagutwara hari ibyumvaga byakunyaga ariko umva inyandiko y'Imana irimo iravuga ngo ndakwimanye singutanze nibikunze ibyagushakaga nibikubonye hari iki Imana yanditse ku buzima bwawe iki Imana yanditse kikubesha mu mujyi iki Imana yanditse kikubesha mu mahanga iki Imana yanditse kigaburira abana bawe iki Imana yanditse ku buzima bwawe nikikurinde guseba nikikurinde kumwara nikikurinde isoni mu maso y'abashaka kuzigukoza ndagira ngo dufate umwanya wo gusenga dushimira Imana kuko Imana ikora ikintu gikomeye ikora ikintu gikomeye mu buzima wakira imibereho mu buzima bwawe Mana ndagushimira gushimiye kugira neza kwawe gushimiye icyubahiro cyawe gikomeye gushimiye kurinda icyo wanditse nicyo cyagiye gihagarara ku buzima bwacu icyo wanditse nicyo cyatumye tuba uko turi uyu munsi inyandiko yawe abantu bahanganye nayo ngo bayiburizemo ariko uyihagararaho kuko uri Imana idatsindwa uri Imana itagira ubwoba uri Imana nyamana uri Imana itananirwa uri Imana ihari uri Imana yifite uri Imana yishoboye ndagushimiye kuri umunyembaraga ndagushimiye kuri umunyabuntu ndagushimiye kuri Imana idatsindwa ndagushimiye kuri Imana itananirwa haleluya uri Imana idasanzwe uri Imana idakangwa na biracitse uri Imana ihoraho uri Imana nyamana ndasengera buri muntu wari we wese inyandiko yawe nimurinde olatisa biglele inyandiko yawe nimuhagarareho inyandiko yawe nimukomeze icyo wanditse ni kimwima abadayimoni icyo wanditse ni kimwima bicanye icyo wanditse ni kimwima abagome icyo wanditse ni kimurinda isoni no kumwara urakoze yuko ukoze ibirenze ibyo sabye urakoze yuko ukoze ibirenze ibyo mvuze mu izina rya Yesu Kristo amen amen.